Ni murumuna wanjye, ni veterineri. Ikindi kandi inzuri zanyu, ari wowe data na n'uriya inshuti yawe, inzuri zanyu zirabangikanye, dushobora ku iriba rimwe, ziraziranye, ariko mu by'ukuri zageze mu zazo. Rero ntajye mutahira wazo, reka mbabwire ishashi, amashashi yawe ni menshi, ntabwo ari imwe, ntabwo ari n'ebyiri, ariko singiye kuzivuga umubare. Bahisemo ishashi y'isugi. Rero ishashi y'isugi, nyina ni Rusagamba, nyirakuru ni Rusaga, ni Rusaga, nyina ni isugi, nyirakuru ni Rusagamba, nyirakuruza wazo ni Rusugira. Rusugira ni inka ya Rucurira, Rucurira ni inka ya Ruganirwa, Ruganirwa ni inka ya Rugira. Byiza, mugire amahoro y'Imana. Burya nazitereye ku Gisizi, havamwo inyange zirazirura, ziba zinyeretse urugingo. Ngaho mucanire ziratashe, ngaho mucanire ziratashe, ni mu Masizi imbere ya Rubavu. Ngaho basaza mukome mu mashi, namwe babyeyi muvuze impundu. Ni kwa se wa Keremanze, ni ukuri kw'Imana ndakarugiye inzu mweroho muryango, babwira uko byabaye. Zari ibigori byikange ku rugo, zari ibigori by'inkage ku rugo, akavura kaguye gasibye umuraho. Kaguye gasibye umuraho, akenda nkazingira mu gakoti, agakoni ngatwarira mu rutandi, ntera imbyino n'impamira, ndayihimbya narubyirukana. Gubitanga barikana ishyanga, rutagarukana n'abataramye, rubuza imbuzi guhunga, ruhamanya rw'umuhungu, ruhuta imyambi bambaye ku ngabo, nitaba induru itarahogora. Nibabaha amashyi nk'ibivugane. Si mwe se mwadukoreye ibi bintu? W'intwari basharikisha rukema mpunzi, batijyana inkubirakazwa n'induru, imanzi bacuranga muhajugiza, rubonesha rugaragara neza, rukundi rw'ibyo nkora, ruhari rw'ibanze, ntangamuganzanye rwahama, ndafura ndikwiza, ngira intwari ibonekere mwacu rw'abagabo. Nitwa Rwogeza, ndi rucogoza induru ivuze ndayikuba igapfa, rutanesha nkubitana ingoga, ndi n'ijigija ritikanga umuhindo, ndi umunyegabo ukunda guhiga ingenge zahani, njya nzigeruza ababaye intimba nkabasohokana, inkaka simbyara ikimena, rugaragara neza, rukundirwa ibyo nkora, ruharirwa ibanze, ntangamuganzanye rwahama, ndafora ndikwiza, ngira intwari ibonekeye mwacu. Mwese twebwe turi babi. Reka ncunguze uburyo umwete, ndi kubona ibintu biri mu kugira, ariko ubundi nari kwivuga ibyivugo birebire.